ubujijwe kugendesha ikinyabiziga kigendeshwa na moteri mu nzira nyabagendwa udafite kandi utitwaje urushya gutwara ibinyabiziga rwatanzwe na polisi waruzi ko hari ibyo wakorera mu muhanda bibujijwe bigabangamira amategeko y'umuhanda ukajya mu mategeko nshinjabyaha urashaka kumenya amategeko y'umuhanda urashaka kumenya gutwara ibinyabiziga urashaka gutunga uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga urifuza gutunga uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga dukurikire kuri PAN na mwarimu Patrick. Ndabasuhuje banyeshuri cyuti zacu bikurikirana amasomo yacu dushyira buri munsi. Uyu munsi tugiye kwiga isomo inkomane ugutambuka mbere ingingo ya 15. Aha inshuro nyinshi mwitondere kamera buri munsi zigiye buzabandikira kuko bashyizeho hari gahunda yo gushyira mu ihuriro ry'imihanda kuko ni inkomane ugutambuka mbere koroherana ukareka umuntu agatambuka ni ryari biba ni ryari umuntu afite priority ni ryari umuntu agomba gutambuka ibi nibyo tugiye kureba rero bamva inkomane ugutambuka mbere cyo tuvuze inkomane inkomane tatuvuze umuhanda wisukira mu wundi umuhanda wisukira mu wundi bavuga ngo umuyobozi uvuye ahahana imbibi n'inzira nyabagendwa umuyobozi uvuye ahahana imbibi n'inzira nyabagendwa agomba gukora iki ibyo ni byo bintu tugiye kureba noneho rero dutangiye ku ngingo ya 15 umuntu ugeze mu nkomane ugeze mu ihuriro ry'imihanda cyangwa se inkomane agomba kubikorana ubwitonzi buhagije bitewe aho ari kujya uko hameze agomba kubikorana ubwitonzi buhagije bitewe aho ari kujya uko hameze akabikora gabanyije umuvuduko ntabwo waza direkte uhite winjira mu muhanda ubigaragaze ubwitonzi buhagije ubanze urebe neza ko igice uri kujyamo kitarimo inkomyi inkomyi ni rya pikipiki ni wa munyamaguru cyangwa se ni rya gare byaba ngombwa niba ugiye kuzakora cyangwa ugiye kumanuka byaba ngombwa ukabigaragarisha ikimenyetso cy'uko ugeze hafi aho ngaho icyo kimenyetso ni iki kireba icyo kimenyetso ingingo ya 83 ivuga amahoni tuzabireba ingingo ya 43 amatara kakuni umuntu agukubita amatara iki ni cyo kimenyetso tuba tuvuze ni mu gihe cyose ugiye ugeze mu nkomane hari uburyo bubiri ugomba kubikorana ubwitonzi buhagije ukagara ukihagera ubwo bwitonzi ni ukubanza ukareba niba igice ugiye kujyamo nta nkomyi ihari iyo bibaye ngombwa mbere y'uko uhashyika cyangwa se ugeraho muri iyo nkomyi ugomba kubigaragarisha ikimenyetso cy'uko ugeze hafi aho ngaho icyo kimenyetso gishobora kugenwa n'ingingo ya 83 cyangwa se ingingo ya 43 kuko tuzabera ku mahoni noneho rero aha rero icyo itegeko rigena avuga ati umuyobozi uvuye ahahana imbibi n'inzira nyabagendwa ndetse ahahana imbibi uyu mwana ahana imbibi n'inzira nyabagendwa agomba kureka ibinyabiziga byihuta cyangwa se bigendera iburyo mu kuboko kw'iburyo bigatambuka ntabwo uzaza witukata kuko nta priorite ibyo uzabibwirwa n'ibyapa biri ku muhanda cyacyapa hari ibyapa tuzashyira n'utushya ku ngingo ya 90 kino tanga inzira cyangwa se dusange imirongo igizwe na mpande eshatu nyampanga amasonga yazo areba aho abayobozi zireba cyangwa se zituruka ibi tuzagera tubireba mpande eshatu nyampanga amasonga yazo areba aho abayobozi zireba cyangwa se zituruka zigenewe aho abayobozi bahagarara akanya gato bagatanga inzira ariko hatabaye hatari icyapa ukagonga ikinyabiziga cyangwa ukagonga umuntu cyangwa ukagonga inyamaswa wahanwa n'ingingo ya 15 kuko umuyobozi ugeze mu nkomane agomba kubikorana ubwitonzi buhagije gushishoza ukareba imbere niko usanga ikibazo kibazwaho bakabanza ngo umuyobozi avuye mu nzira y'igitaka agiye kwinjira mu ikaburembo
ngagomba gukora iki ngagomba kureka ibinyabiziga biri mu kuboko kwabyo kw'iburyo kuko ugiye guhindura icyerekezo bigatambuka ibinyabiziga byihuta iyo bavuze ibyihuta nibyo bifite priority kuko ushaka kuzabikwega ni icyapa kitwa umwashi gifite ubuso bw'ibara ry'umuhondo umuhanda batambukamo mbere ni wowe ufite priority aha rero ni kimwe nko ku ngingo ya 16 umuyobozi ugeze mu isangano hari twita rompo mu isangano ry'imihanda isangano ry'imihanda umuyobozi wese ugeze mu isangano aho bagomba kunyura bazengurutse aho bagomba kunyura bazengurutse agomba kureka ibinyabiziga byagezemo mbere ye bikabanza bigatanga ibinyabiziga byagezemo mbere tufate rugero iyi ni rompuwe yacu ikinyabiziga kirimo cyageze muri rompuwe cyashitse muri rompu tufate nk'urugero ntabwo niba umuyobozi ntabwo yaza aze gutya ntabwo byashoboka ibintu ntibishoboka ahubwo azabanza azenguruke yinjire muri rompuwe azenguruke rompuwe uyu nguyu wageze muri rompuwe niwe uwashyitse muri irompu washyitsemo mbere wowe uturutse mu cyerekezo runaka ugomba kureka ikinyabiziga cyagezemo iyo ukigonze cyangwa se bikagaragara ko umugendeye nabi kamera irakwandikira bakubwira ati ikinyabiziga cyagezemo mbere yawe cyagezemo mbere kikabanza kigatambuka kuri ahangaha rero mu nkomane mu gutambuka mbere nibyo ibi bibazo bibiri bikunze kuza cyane nibyo ngibyo ng'umuyobozi uvuye ahantu imbibi n'inzira nyabagendwa agomba kureka umuyobozi uvuye ahantu imbibi n'inzira nyabagendwa agomba gukora iki avuga ngo a bagomba kureka ibinyabiziga bigendera iburyo bigatambuka b ngagomba kureka ibinyabiziga byihuta bigatambuka ngo ese c ngo a na b ni ibisubizo by'ukuri icyo cyo ni ibisubizo by'ukuri biri iburyo cyangwa se ni ibinyabiziga byihuta nibyo bifite kuko bigenda muri uwo muhanda ibinyabiziga bigenda muri uwo muhanda biri mu kuboko kwabyo kw'iburyo nk'uko twabibonye ku ngingo ya 12 aha rero mba a na b ni ibisubizo by'ukuri kuri daga bamuze ngo nta gisubizo cy'ukuri igisubizo kwamaze kukibona none umuyobozi ugeze mu isangano ry'umuhanda isangano ry'umuhanda rero yarompuwe agomba kureka ibinyabiziga byagezemo mbere ikinyabiziga cyinjiye muri rompuwe nicyo gifite priority nicyo kigomba gutambuka dukomeje kuri ingingo yacu ya 15 dusa nkaho byerekana inkomane ugutambuka mbere ni kimwe nk'uko umuyobozi ugeze mu isangano ry'imihanda aho bigaragara ko kuyobora ibyo binyabiziga byerekanwa n'ibimenyetso by'umuriro ni urugero ibimenyetso by'umuriro ni feruje tuzagera ku 104 turi ba feruje agomba gutambuka adateje ibyago agomba kubanza kureba niba nta byago yateza nk'urugero icyo baba bashatse kuvuga kuri iyi ngingo ni uko mu gihe cyose ushobora gusanga nk'itara harimo itara ry'umuhondo ugomba kubikora niba haje n'itara ry'umuhondo bivuze ko ugomba gutambuka akenshi na kenshi feruje za nimugoroba uzabona harimo amatara y'umuhondo ari abayaga kiriya nta kintu cyagisobanuye urenga icyo kimenyetso urushijeho kwitonda witonde kuko nuramukugonze bazareba ninde ufite periyorite kuko iyo habayeho kugongana haba hari umuntu wakoze ikosa barareba bati ninde muntu wari korohera undi ninde muntu wavaga ahantu imbibi n'inzira nyabagendwa ninde muntu bakareba uburyo mwagonganye iyo koroherana rero byananiranye cyangwa se byanze niho usanga twapimishije usanga umuntu aje avuga ati koroherana biranze reka dupimishe kuri ingingo rero ngo iyo umuyobozi wese ugeze aho ibimenyetso by'umuriro biri kuyobora agomba gukora uko ashoboye kose kugira ngo yorohere ibindi binyabiziga niba asanzemo itara ry'umuhondo ari ryo ririmo ugomba kuva mu isangano ry'imihanda udateje ibyago muri make ni ukoroherana aha rero ibi bitozabireba nidushyira ku ngingo y'ijana na kane
turi kureba ibimurika nk'amatara feruje ibi rero akeshi kugongana mu muhanda cyangwa se kugonga cyangwa ukagonga haba habuzemo ijambo korohera ibi nubwo tubyiga nubwo twari kinyabize kuvuga ngo ni njye ufite periori kuko hari igihe baza bakareba uburyo iryo gonganwa ryabayemo icyo uwo yaragambirije ese wari gukora iki iyo izi umuntu ubwo yageze mu isangano akamugonga we nta burangare yagize n'ibyo bintu baza kureba ugasanga wowe wari ufite ubwireguro ariko bigeze ahandi bibaye ukundi mu muhanda rero n'ukoroherana ntugatambuke kuvuga ngo reka nkapfumbu n'ibyo ufite periori oya n'ukoroherana ugomba hari n'igihe akwinjirana ugahagarara ukamubwira ati rwose itambukire n'amahoro rero kuri ingingo ya 16 na 17 nibyo bisobanuro nibwo busobanuro nibwo yabazaho turabashimiye abakurikiranye iri somo ryacu naho butaha.